the Iraq religion and Iraq salvation. Abasore ntayo kamana bagira kubwibyo nta nagakiza bazabona ari umuntu uzakira ntayo kamana ngo ba ngo abasore baba bari gupima ibyabo ngo nabasenga barangije baravanga reka turebe tugereranye ari ibimurimo by'ibishitani nibimurimo by'agakiza by'ijuru ibyinshi nibiki turabipima turi ku munzano ratubwira igipimo ngo rwarundi ngo iby'Imana birimo ngo byo ngo uruhande ruriho iby'Imana ngo ruratumbagira cyane ngo mu gihurundi rurushaho kumanuka cyane ubwo bararebye babona iby'abasore basenga pana babapagani iby'Imana bibari mu niduke cyane kuyo ngo twazamute cyane ngo iby'isi by'ibishitani n'ibidayimoni barimo ngo biru ngo ngo ruhande ruratu ngo byari biremereye cyane siko nsomye mu nama z'igicyo Volume ya mbere page ya 58 barangije barabaza ngo mbetse bene abanga bajya mu ijuru basubije ngo iki ngo ashwida never nibishoboka namba ngo babwire yuko ibyiringiro bafite ari byo gusa ngo kiretse habayeho kugenza gute kwihana ngo nari magaze kutubambano twidirishya z'inzu yanjye ndunguruka nuko ndeba mu baswa nitegereje mu basore bona umusore utagira ubwenge anyura mu nzu ikikika ibero cy'inzu ya Maraya nuko ayembayembajya mu nzu ajya ku nzu ye nuko ayembayembajya ku nzu ye arimo kabwibwibwibwi bugorobye ageza mu mwijima w'igicu uyu ni umunyabwenge ngo yarahagaze ku tubambano tw'inzu ye yitegereza ari kurunguruka ngo yitegereje mu baswa arabo ngo ariko reka ndebe arimo kabwibwibwi bugorobye aravuga ati arahaguruka arasohoka arareba ati reka nje kwitegereza mu baswa ndebe ngo umunyabwenge agiye kureba mu baswa ngo icyo yahise abona gipfupfunutse bwa mbere ngo ni umusore abasore bamwe bacisha ukubiri cyane na gahunda yo kurangwa n'igiki ikinyabupfura ntibubahiriza amategeko y'umuryango bavukamo ngo bajye bagira isaha yo kubyuka idahindagurika bararyamira amanywa gakamba igihe abandi baba bahugiranye mu mirimo abasore baba bajyana ngo baranyuranya na gahunda ngo iyo hageze igihe cyo kuryama boba ntibajyama baricara bagira igihe cyo kubyuka bagiye mu kazi abasore bo bakajya kuryama barara bacanye amatara mwebwe muhindure bacarara bacanye telefone sibyo se bagakoresha urumuri rugurwa bagakoresha amamega n'amayinite agugwa iyo bagenza batyo ntabwo baba bapfusha ubusa ibihe by'ingenzi gusa ahubwo baba bakoresha amafaranga atari yarateganijwe kuko aretse ngo banyuranya na gahunda isanzwe nimba ari ukuryama wowe baba bagiye gukora kugira ute noneho bagira igihe cyo kubyuka bo nibwo batangiye kuryama kuko bayanani wavuye ku gaki ku kazi ariko katishyuza niyagiye ku kazi nta mubyiza atanga kuko yaraye ku gaki ku kandi iki kibazo niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru kirango ndashake mba hano ku hano n'igipango ku kibuye n'ari ku kibuye hano gishita niho mba rezwa atirana ku itorero rya Mubuga rero Imana ishimwe yuko fatanya muri uyu mwanya tuganira ibyacu bitureba mu mwanya nk'uyu nisabire nange munsabire kugira ngo iby'Imana yagennye bitugereho bigere kuri buri muntu wese nta gihombo kihabonetse sibyo byiza muri gahunda y'Imana urafite igitabo cy'intambara ikomeye y'Ikinyarwanda antize nsomemo akantu gatoya kubw'iyi gahunda n'impamvu batugenshije gutya ntambara ikomeye y'Ikinyarwanda nsome ku paji ya 53 maze mbabwire ibyo tugiye kuganirira hamwe 53 haranditswe ngo ntambara ikomeye 53 haranditse ngo nk'uko mu kirumbe gicukurwamo amabuye y'igiciro hasi cyane haba hahishemo izahabu n'umuringa uburyo abantu bose bashaka kugera ku butunzi bwabo bagomba gucukura niko no mu byanditswe byera byuzuyemo ubukungu bubonwa gusa n'ababushakana umutima wose bicishije bugufi kandi basenga
imana yagennye ko bibiliya ibigitabo cyuzuyemo inyigisho zigomba kwigwa mu gihe cyari cyo cyose inyigisho zigenewe abantu bose mu gihe cy'ubuto icy'ubusore n'icy'ubukuru ibihe byinshi bitandukanye ngo ibyiciro bitandukanye ngo muri bibiliya hagiye habamo inyigisho zigenewe abantu mu cyiciro icyari cyo cyose icy'ubuto icy'ubusore ndetse n'icy'ubuki n'icy'ubukuru Imana yahaye abantu ijambo ryayo kwa ari ukubihishurira ubwayo buri kuri kushya kose kumenyekanye aba ari uguhishurwa gushya kw'imico y'uwayandikishije muri bibiliya ngo harimo ibintu byinshi cyane bitandukanye bigeneye abantu benshi cyane nanone ngo b'ingeri zitandukanye noneho Imana ishyiraho gahunda mu itorero ryayo yuko hari igihe ishaka kumenyesha abasore ibyabo bavuga ati se abasore baramenye ibyabo bari kumwe n'utwana bari kumwe n'aba ubu tugiye kwigisha iby'abasore tugiye kwiga iby'abasore tukazanamo n'abasaza si hari aba baba bahombiyemo ubu hari turi mu iteraniro bakigisha iby'abasaza abo bitareba nabo bahari baba bari gutakaza umwanya rero iyi gahunda ijibaho kugira ngo abantu bashyirwe ku ruhande bigishwe ingingo zibareba ubwabo n'abandi bigishwe ibyabo kuko ariko Imana yagennye uhereye kera Imana ni nziza hari aho abasore begera bakiherera bakinegura bakigana bakunguka kuruta uko batari kunguka iyo babisanzuye bari ukwabo byumvikana reka dusenge noneho mbabwire insanganyamatsiko urakoze uhoraho watugire neza uraturinda izina ryawe neraga icyubahiro uduhaye umwanya kugira ngo tuganire ibyacu bitureba utugirire neza uduhe kungukira muri iki cyigisho uduhe ibyiza mvajuru uduhe gukosorwa n'ishyo byanditswe byera uzaduhe mu bugingo bukoraho tubyakira ubuntu mu izina rya Yesu amen ye mwumvisha umugambi wo kuba duteranye uku nguku ariko tutari kumwe n'abandi muntu wese arawumvise ijambo tugiye kwigana muri uyu mwanya riratubwira ngo uko twakira umugayo wo mu busore uko twagira dute umugayo wo mu busore mu busore habamo umugayo turabireba turareba ngo umugayo wo mu busore ni uwuhe noneho niturangiza turareba icyo twakora tukawukira muri kumva icyerekezo cy'icyigisho Yesu yigeze abwira abantu arababwira ngo abwira abigishwa ngo murahirwa mwe mwumva ibyo mwumva muri kubyibuka n'abasore biga ibyo twiga ni bake cyane ku isi ubwo ro barahirwa bajye bazaniraho aba bararika abandi kugira ngo nabo bagenze gute bunguke bigeho bumveho birumvikana wakoze kuza kandi uzagaruke wakuraritse yakoze gukuraritse nawe aho uri ntonti uri kukubona ariko wakoze abandi nabo tubaye tubashimye by'agateganyo kubera yuko muzasana bashyitse ubutaha sibyo murakoze uko twakira umugayo wo mu buki wo mu busore muri kino cyigisho tumaze kuvuga yuko turarebera hamwe ibintu bibiri ni umugayo wo mu busore ni mugayo ki kabiri abantu bawukira guti ibyanditswe byera byagiye byibanda ku bantu bose ariko byagera ku basore bigashingaho agati bigashyiraho akamenyetso haranditswe mu gitabo kimwe bibiri yatubwira ngo ubwiza bw'abasore ni imbaraga zabo yego si byiza ubwiza bw'abasore ni iki ni imbaraga zabo turajya duca karonko twanarize dusesengure buri murongo ubwo ikigira umusore mwiza ngo ni imbaraga ni imbaraki imbaraga niba ari imbaraga rero ntabwo ari ikindi cyari cyo cyose niba uri umusore ubwo uri inkumi uri umusore inkumi umusore bose babita abasore youth ikimugira mwiza ngo ni igiki ni imbaraga ni imbaraga se zo gutikura zo gukubita zo kumanyagura umuntu mutari kujya murasubiza muje kundeba gutyo gusa tuje kwiga
twige nyine sibyo izo mbaraga muri kumva ari izo gukubita no kumenagura no kuvuga tubina mushobora mfite imbaraga nizo kugira uti nizo gushobora ibintu nizo gusohoza ibintu nizo gutunganya nizo kugera kubyo udafite izo mbaraga atageraho nizo gusohoza ibihambaye utari muri icyo kiciro atagenza gute atageraho ubwiza bw'abasore ni imbaraga zaki zabo nanone muri bibiliya tukabona mu indi mirongo ivuga ibindi bitandukanye ku basore nubwo abasore bashimirwa icyo bashimirwa gikomeye ni imbaraga nane cyo gituma iyo abantu bagiye mu gisirikare hari abantu baba batakwemera ko bajya mu gisirikare barahari baba bahuye iki kwatara abasore sibyo hari imyaka umuntu agezaho bakaba ari kumushidikanya yuko izo mbaraga ze zitagikenewe zashaje yego zitakiriza zindi zikenewe hari n'uwo bangira yuko atari yazigezamo muri kubyumva aha leta z'isi isi ibikeneye abasore bitewe n'imbaraga zabo n'Imana nayo igakenera abasore bitewe n'iki n'imbaraga zabo izo mbaraga rero kimwe mu by'abasore banengego ni kuzigira ariko ntibazikoreshe rwumvikana cyangwa bazikoresha bakazikoresha ibyo zitare ziteze gukora icyo zititezweho sibyo se Imana wendi guhaya ibibaraga byinshi cyane ku buryo yo iri guteganya yuko wahinga ugatanga umubyizi usumbije udafite izo mbaraga yego zambaraga urazikoze urazishakishije urunzeho n'izindi yego ugiye kugura ziba urazibisha usuzikoresheje nabi ugiye kugura zikoresha mu bitabyari umusaruro cyangwa se mu bidatanze inyungu ubuzikoresheje nabi aho ngaho umusore wari ku mugiye yashimwaga ashimirwa imbaraga ze birahindukira akanengerwa imbaraga ki imbaraga ze muri Yeremiya 31 Yeremiya 31 hari isomo rihanditse tugira ngo dusomane Yeremiya 31 mwumve gino ngingo murongo wa 19 ijambo turi kwiganira tubwira ngo iki ko twakira umugayo wo mu busore n'ukuri namaze guhindurwa ndihana kandi namaze kwigishwa nikubita ku matako nararwaye ndetse nkorwa n'isoni kuko nari mfite umugayo wo mu busore bwanjye Yeremiya avuze ibintu byinshi aravuze ngo yamaze guhindurwa arihana yamaze kwigishwa maze yikubita ku matako yaramwaye ndetse yakowe yakozwe n'isoni kuko yari afite umugayo wo mu buki wo mu busore bwe none se uyu Yeremiya yavumbuye yuko afite umugayo wo mu busore ariko amaze kwigishwa yego bisobanuye ngo iyo abantu bize hari ibyo bamenya batari kumenya iyo batiga iyo usomye hari ibyo umenya utashyaga kumenya iyo udasoma uyu nawe yarigishijwe witwa Yeremiya arangije yumva aramenye ariko uko kumenya arimenya ikimwe mu byo yimenyeho yamenye yuko yari afite umugayo wo mu busore arangije bitewe n'ibyigisho yigishijwe warihana arahinduka ugagambirira guhinduka no kwivugurura ngo yikubita aramwara kuko yasanze ari uko atakagombye kuba ari nk'umusore yego arangije ngo aramwara ngo yikubita no ku matako se bikubita ku matako gute reka mbibibutse gutya nyoko nturi kwibuka akakureba ati mwana we akabonekeze gutya mujye mubibona cyangwa umukecuru nuko abanejeje ibintu bimushimishije abavuze ati ni ishyano ni amahano ni ibara murabyumva
ngo yikubise ku matako aramwara ngo kuko yarafite umugayo mu buki wo mu busore bwe. Muzasoma mu gitabo cy'urwakabiri rw'Abakorinto igice cya karindwi umurongo w'icumi. Rw'Abakorinto karindwi umurongo w'icumi haranditswe ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa ngo kakazana agakiza, ngo naho agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa. Ubwo mbese iyo Bibiliya iri kugaragaza yuko hariho agahinda k'uburyo bubiri. Yeremiya ubwo ndababaza mu kanya kayi agahinda yagize ubwoko bwako akari. Ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa, ngo maze kakazana agaki agakiza, ngo ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Ubwo hari agahinda abantu bagira bikababyarira agakiza, hari n'agahinda abantu bagira bikababyarira agaki urupfu. Muri kubyumva, nakahe bagira bakabyarirwa urupfu, nakahe bagira bikabazanira agakiza. Akazana agakiza ngo nakahinda ko mu buryo bw'Imana. Gusa Imana agahinda ko mu buryo bw'Imana nakahe kameze gute? Nigihe nibuke Yeremiya yaravuze ngo yarize arigishwa arangije arihana arababara yikubita ku maki ku matako kuko yarafite umugayo wo mu busore bwe. Agahinda, umubabaro, ishavu bine. Agahinda, umubabaro, intimba, ishavu n'uburibwe ariko bwiba butibasira impagarike physical part of the body, ahubwo bwibasira intekerezo bitewe n'ibyo umuntu ari gutekereza. Ari gutekereza wumvishe ngo arapfuye, hari ahantu ku mugingo rw'umubiri waribwa, ariko waribwa ni mu ntekerezo, ni mu bwenge. Muri kubyumva, akoga ubwo buribwe bwo mu bwenge, ubundi ako gahinda intimba ishavu umubabaro, ikindi ndakibagiwe nari mvuze ibyo ngi, ariko bitandukanije kuri dogere biriho cyangwa se ku buremere bwabyo. Yego, aha. Noneho uyu nguyu ngo yagize agahinda amaze kwiga agasobanukirwa, baratubwiye ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kutijuwa n'akahe. Ni ukukwigisha ukumva urirebye urinenze urigaye. Yego, umuntu utari wagisombe hano arahari se? Umaze kurya isombe warangiza ukibagirwa koza amenyo, warangiza ukirwa umunsi urasekana n'abantu uri guseka, noneho wa ukabasetsa nabo bagaseka. Yego, kumbe ibyo bari guseka nibyo bari kubona hehe? Mu menyo. Wowe ukagira ngo ni tekinike ufite zo kugeza gute zo kubasetsa ukicinyicyara ukishima? Nubwo gusetsa abantu bitemewe atari byiza, bino bya comedy abantu birunduriyemo byigisha ikibi. Muzabisoma mu gitabo cy'urugo rwa Gikirisitu paji ya 500 kuzamura, harabivuga byose, amafilime, amakinamico, iyi myidagaduro yose ntiyemewe. Kubera iki? Ku mpamvu zigiye zandikwa aho ngaho mbarangiye. Urugo rwa Gikirisitu, warangiza ukabasetsa ukabasetsa, wagera hirya ukajya mu ndorerwamo ukabona ibisombe byuzuye mu menyo. Yego, wakongera guseka ukaje wabumba ku buryo utangira kugenza gute kubumbura, urishima, urababara. Ninde ububabariye? Ninde uri kunenga? Urinenga. Yego, aha, uko kwinenga, uko kwigaya ugira, ako gahinda umuntu agira ariko nta wundi arakariye ari we wirakariye, kitwa ko mu buryo bw'Imana. Ngo ibikavamo ni ukwihana kuticuzwa, bikabyara ibintu birindwi. Umurongo wa karindwi woya wa cumi na rimwe w'ikihe gitabo n'ikihe gice? Dusomere aho. Ntimureba ako gahinda ko mu buryo bw'Imana uburyo kabateye? Reka mpagere ndebe aho. Ntimurora ako gahinda ko mu buryo bw'Imana uburyo kabateye umwete mwinshi ungana utyo ukabatera kwiregura no kurakara no gutinya n'urukumbuzi n'ishyaka no guhora? Agahinda ni keza. Umuntu wigaya n'utigaya umwiza ni uwuhe? None urumva ko aka gahinda ni ke? Ni keza. Ibitabo bitubwira yuko burya iri hame murimenye, mu bintu byose uzabona ari byiza hazaba hahishwe n'ikibi, mu bintu byose uzajya urabona ari bibi hazaba hahishwe mu icyiza. Ngo umunyabwenge ntushobora kubivumbura.
yanditse mu gitabo cy'uburezi kingiki kiri he sinza aho ngishyize kiri a ikingiki cy'uburezi page 337 binanditse mu gitabo cy'uburezi nanone page 260 iyo ni page cyongezaho mbabwiye byanditse nanone mu gitabo cy'uburezi cy'ikinyarwanda aricyo kiki page 301 handitse yuko ngo mu bintu byiza bya bindi abantu bose bari gushamadukira bari kuharanira byiza haba hapfuritswe mu kibi nanone mu bintu bibi murabyumva haba hahishe mu iki umunyabwenge ngo nushobora kubonera icyiza ariko kiri mu kibi mu bisa nibibi akamenya kubona ibibi byihishe mu ki mu byiza mu byiza birumvikana none hano baratubwiye ngo agahinda ngaho ngo kabateye umwete mwinshi ni mwiza ngo kabatera kwiregura si byiza kurakara kurakara ni byiza gutinya urukumbuzi ishyaka no guhora kwihorera kwihora vengeance revenge akagutikura nawe ukagwati ndakwishyu guhora mu rukumba bifite ari byiza nibindi bitari byiza nibihe umwete mwinshi kwiregura kurakara gutinya urukumbuzi ishyaka no guhora ibitari byiza nibihe muvise kurakara no guhora rero kugura rero mujye mwibuka ko turi abagorozi yego abantu babagorozi ntabwo ari abagatulika ahonza nk'abasomera ijambo ry'Imana mugatuza mukamera nk'uko mumeze mwarangiza namara kuvuga mukuba ati dushimiye Imana kwatashye ibintu bigiyemo oya za ku ishuri wige uburi active yego kumva no kugira uruhare kuko iyo utari kugira uruhare mu cyigisho urambirwa vuba ndabeshye eh hari umusore mbonye ubyemeye turi kumwe mwa aha reka twivugire kurakara ni bibi ariko kwirakarira ni byiza guhora ni bibi ariko kwihora ariko ari kwihoreraho nta wundi uri biragiraho ingaruka ari wowe biragiraho ingaruka ni byiza n'urugero tumaze kubashimira negatively yuko mwese mwakoze buri muntu wese akaba yazanye umushyitsi birabashimishije aha uravuze atariko yewe urirebwa atari kumugani zanshuti zose tugenda abo muturanye babagorozi bamenye ukuri ibyo mwizera ni ibinyoma ni ukuri uko kuri mwamenye nawe ubona nubwo baguca akaguru bakagucugutwa bavuga ati sinabivamo birani byo by'ukuri byampesha ubugingo buhoraho nima nshaka kujya mu ijuru ndabeshye hanyuma ukanga kubizanamo abasore babazengurutse babagorozi nibo batari abagorozi nibo benshi yego mbese abatazi ibyo muzi nibo benshi ukanga kubazana ukareba ukavuga ati ubundi barabana twigana barabana duturanye bara uradukorana uratunyongana uri adufu ura naramwinginze ko kwaranga ukabona niwe wikiba niwe kibazo ikibazo ntariwe hanyuma ukavuga ati ngiye kwihorera ndetse kuri kwisaba cyo nzajya ndazana babiri uko so kwihorera ariko hari uwo bigize ingaruka mbi nuko guhorwa kuri kuvuga hano biri kumvikana aha akagahinda rero ni keza uyu nguyu yarangije ngo ibi byose byabimuteye muri Yeremiya ngo kuko yarafite umugayo wo mu buki n'ukubera icy'abasore bagawa zaburi 119 umurongo wa w'icyenda haranditse ngo umusore azeza inzira yate umusore azagenza gute azeza inzira yate hepfo batanga igisubizo ngo azayezesha kwitondera nk'uko ijambo ryawe rigenza gute ritegeka hepfo haranditse ngo nabike ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ntagucumuraho mfite ikibazo gikomeye mu cyumba tujyanirane mu cyigisho kuki batoranije abasore muri bibiliya ntibavuge ngo umusaza azeza inzira yate muri bibiliya hose ahantu wasanga havuze ngo umusaza azeza inzira yate n'ahantu wabona havuze ngo umwana azeza inzira yate ahubwo abana inzira yabo irera yego yera se gute Yesu aravuga ati mwe bantu bakuru nimuhinduke mumere nk'abana bitabaye ibyo nta bugingo buhora muzabona barashimwe ntibaragawe barashimwe abana barashimwe kabiri abana
bajya bagwana umwana gakubita undi cyasa akamutera ibuye bari gukina akamumena iki umutwe ababyeyi bakaza ati eh umwana wawe ngeze gute anyikiye uwanje uramuriha ndakurihisha bakaza mu rubanza hariya babirimo bari kurihisha bari gushwana ati turagera nayo yego mu gihe bari kugera nayo abana bakaba biyunze bari gukina iby'abana abo bamaze kwiyunga bari gukina niki n'iby'abana ni beza ababyeyi bari kugundukana nta numwe wababaye nta numwe uri kuribwa ariko abana bo bakiri kuribwa bamaze kwiyunga bari gukina iby'abaki bibaho ntibibaho ubwo abana si beza aha barashimwe muri makeya abasaza Yobu 21 ndumva ari umuntu wa 20 havuze ngo ubwenge bufitwe n'abasaza kurama kumenya gufitwe n'abaramye iminsi myinshi yego abakuru abasaza nabo bagashimwa bakavuga yuko bo ni beza bafite ubwenge muri kubyumva hari undi murongo turakurikizaho ubwo Yobu murahareba aho murasanga bita macinga muramfasha kugira ngo tugendereneho cyaka gukoresha uburyo butuma dukoresha igihe cyacu neza ndikubona nzamurambaho tudakoreje ku muvuduko wo gusiganwa uko byagenda muri kubyumva sibyo aha muri kumva ko abasaza bashimwe abasore bagenje gute ababyeyi abasore bakabwirwa abana bakabwirwa ngo bumvira ababyeyi ntabwo babwira abana ngo ababyeyi ngo bumvira baki abana cyangwa se abasore yego ubwo iyo bavuze ngo gendera kuri uyu nuko uwo wabashimwa uwo usabwa kugendera ku uwo ngo nuko abafite ikibazo adafite aho ari kurebera yareba nabi yego none nukubera iki batoranije ngo umusore azize inzira cye ntibaturanye uwundi nuko inzira y'umusore itera muri kumva yuko bavuze ngo umusore azize inzira yate none bakubwira ngo yeze kandi isanzwe yera kubera iki ubwo inzira y'abasore itangi isanzwe igenje gute itera idatunganye iryo nishimwe n'umugayo n'umugayo twagiye mu gitabo cy'imigani igice cya gatandatu umurongo ntazi ngo ni wakangahe turasoma turi kumwe igitabo cy'imigani igitabo cy'imigani oya muze gatandatu tubihinduye tugire karindwi umurongo wa kwa gatandatu haranditse ngo iby'ubusambanyi iby'inzira inzira z'ubusambanyi zigana urupfu hepfo ngo nari mpagaze ku tubambano tw'idirishya z'inzu ry'inzu yanjye ndunguruka nuko ndeba mu baswa nitegereje mu basore mbona umusore utagira ubwenge anyura mu nzira y'ikibero ikibero cy'inzu ya Maraya nuko ayembayemba ajya mu nzu ajya ku nzu ye nuko ayembayemba ajya ku nzu ye ari mu kabwibwibwibwi bugorobye ageza mu mwijima w'igicu uyu ni umunyabwenge arangije ibyabaye iki kiganiro mushobora kwa mwaragisomye abataragisomye muzahasome muhumve ngo ni inzira umusore azeze inzira yate siko amaze kuvuga ngo zimwe mu nzira z'uyu musore muri kuzumviza azare zo kuziganisha ku busambanyi aho ntariho nshaka kuganisha ahubwo nshaka kubabwira aka kantu gakurikira dufatanye kukunga umunyabwenge ngo yari ahagaze ku tubambano tw'inzu ye yitegereza ari kurunguruka mu ndebe ngo yitegereje mu baswa aravuga ngo ariko reka ndebe ari mu kabwiga ubugorobye aravuga ati arahaguruka arasohoka arareba ati reka njye kwitegereza mu baswa ndebe ngo umunyabwenge agiye kureba mu baswa ngo icyo yahise abona gipfupfunutse bwa mbere ngo ni umusore umuntu umusemuye nabi aya musome neza nange musesengure ibintu muzajye muyisoma nk'iki nyimbara nkuru ngo yarebye ngo reka ndebe mu baki mu baswa yaravuze ati reka njye kureba mu baswa ubundi bihagaze gute icyahise kiboneka mu baswa cya mbere gipfupfunuka ni umusaza ni umugabo n'umwana ahita abona umusore ubwo abasore bafite igiki ikibazo byumvikana umusore azeze inzira yate kandi ni gute yakira umugayo wo mu busore bwe turasoma indi nyandiko iri mu gitabo cyitwa
umurimo wa gikirisitu umurimo wa gikirisitu ubugorozi ni bwiza tugi ubu turi aho turi turi gukora rutonde rw'iby'abasore banengerwa byose none bimwe mu by'abasore banengerwa kuko hari nibyo banengerwa tutazi yego aha kuko buri mubyeyi wese ufite umwana w'umusore akaba yakubwira ati abana bubu aha wamubaza ati ni babi gute baragonaniranye gute hari igihe ibyo umubyeyi yakubwira atari ibyo yakubwira ibyo yakubwira ntiba ari ibyo yagenze gute uko we yananiranye uko umusore uyu nguyu bibibye bikaba binyuranye nibyo nibyundi ariko byose bikaba ari biki ari bibi none uyu mugayo turi kugayirwa turi kunengerwa ni gute reka turebe byinshi mu by'abasore bagayirwa noneho nyuma turaza kureba umuti cyangwa si inama twagirwa kugira ngo tuwukire bese twakwinjira mu ijuru dufite iyi migayo mirongo ikigisho nani igitabo service chrétien page ya 40 haranditse ngo abo muri twe bikoreye inshingano bari kumanuka berekeza ku bituro ubwo naba aba umubari biri kumvikana benshi mubabaye abambere mu gukora iby'ubugorozi bwatugize ubwoko bwihariye kuri ubu barasatiriza bukuru kandi imbaraga zabo z'umubiri n'iz'ubwenge ziri gucogora hari kibazo gishobora kwibazanywa amatsiko nibande bazabasimbura mu myanya yabo nibande bazashingwa inyungu z'agaciro z'itorero mu gihe abari bazikoreye muri iki gihe baguye ku rugamba nta kindi twakora uretse guhindukiza amaso yacu dufite impungenge tukayerekeza ku rubyiruko rwo muri iki gihe nk'abagomba kwikorera iyo mitwaro no kuziba no kuzuza izi nshingano ngo n'ahandi twakwerekeza gushakira igisubizo ngo nukwerekeza ngo kubaki ngo ku rubyiruko rwacu ku basore ngo ariko tukaherekeza dufite impungenge izi mpungenge bakureba kwati kwa mwana w'untera impungenge abari kubera iki buriya ariko gushidikanya ubwo agutumye ariko afite impungenge nuko aramutse afite undi niwe bayatuma yego ariko kuko afite impungenge nyina arihangana agutume ariko agenje gute afite impungenge si ikibazo baho ufitiwe impungenge si ikibazo abantu b'Imana tujyanirane ngo turerekeza ku rubyiruko dufite iki impungenge mbese ubu no kwibaza ngo babandi baharuye inzira abitwa pioneers inkomarume abatangije uyu murimo abadushijirije ikibanza tukaba twakitukicayemo abaduharuye inzira tukaba tuyirimo ubu bari gusaza ariko bashaje umurimo utarangiye none aho bari nibahava haraza icyuho none nibande bazashingwa ngo izo nyungu z'itorero z'agaciro ngo ntabandi ngo nabasore ngo ariko ngo dufite iki impunge ubwo abasore nta kizere batanze iri kumvikana turi kwigana umugayo wo mu buki wo mu busore kubera iki se abasore bari kunenge gucyo ngicyo page 301 igitabo cyitwa uburezi uburezi 301 tujyanirane 301 imwe mu mpamvu abasore bafitiwe impungenge ni iyikurikira haranditse ngo indi nshingano ikunda kwirengagizwa kandi ariyo nshingano abasore bakangukiye kwita kubyo Kristo asaba bagomba gusobanukirwa neza ni inshingano yo kwita ku by'itorero reka subiremo ngo hari indi nshingano ikunda kwirengagizwa ariyo nshingano abasore bakangukiye kwita ku byo Kristo basaba bagomba gusobanukirwa iyo nshingano ni inshingano yo kwita ku by'itorero indi nshingano ikunda kwirengagizwa abasore bavuzwemo ni hari ikintu kitwa kwita ku by'itorero ngo abasore ngo abasore basabwa kumenya no kwita ku by'itorero iyo nshingano ngo abasore bakunze kuyirengagiza ntabwo muri kubyumva abantu b'Imana
iyo hari igitabo cy'itorero gisohotse umusore ni wikigura mbere y'umusaza none hajya ari umusaza n'umusore bavuze bati uyu munsi tugiye gukorera amafaranga binyuze mu gucuruza ibisheke n'urugero rutangiriye kuri zero ntabwo tugiye kureba ku mitungo basanzwe bafite ntabwo tugiye gutangirira kuri zero tugiye guhiga amafaranga ufite imbaraga n'utayafite no kugendera ku kabando wacyura menshi n'ubuhe ubwo muhima cy'umusore yifitemo imbaraga ku buryo bishaka yazi byaza umusaruro akagera ku birenze by'umuntu mukuru afite ndabeshye bagiye gusunda umucanga mbese icyo ari cyo cyose wakora utekinike zose washaka nk'amafaranga umusore abishaka yagenza gute ibyitorero ngo ntibakunda kubyi iyo haje igitabo cy'itorero icyo ari cyo cyose umusore yumva wagira ngo ibindi bitwebwe ntibiture ibitureba ndabeshye umutari gusubiza oya cyangwa n'umugayo wo mu mutima ye aha hajya bagorozi baravura ujuvuga ngo muzaze mu bagorozi bazakuvura tuzakuvura ariko ukamuzana gucyo gusa ukajya kuruha ku ruhande kuko utazi kuvura abasore bazi kuvura nibashyira akaboko hejuru bari mu itsinda ry'abavura bashyira akaboko hejuru hano ngo namwe murebe hano murebane nta kibazo uzi abasore bavura nibashyira akaboko hejuru umugayo mu buki wo mu busore hari cyo twari gukoresha se hari ukuboga amata uri gukoresha rata muko uri kuwe w'umushyitsi aba basore bakabaye bazi kuvura kuko barabyiga ariko barabyiga bakabitaho bari abakecuru n'abatazi gusoma no kwandika bakamenya kuvura bakamenya ngo uyu mutu ukenewe n'uyu bakamenya ngo uyu ngwara urakoresha ibi uri kubyumva aba bize za shimi biga za biology biga za physics biga byose ibyo byose umukecuru abizi ukuvura kwe kwa kwiyongera ndabeshye aha ariko abasore baraza ati twitaye hasi habyo dushaka umugayo wo mu buki umusore hano baratubwiye ngo ikintu abasore bakunze kutitaho ngo abasore ngo bitorero ngo nukutita ku nshingano z'iki zitorero iki kintu muri kuva gikwiriye ku bana b'abasore b'abagorozi bashaka kujya mu ijuru ku buryo wakabayeho listen to me mu tujyanirane wakabayeho utazi ntirusumba ivura iki isombi ivura iki ubwo buri kintu cyose gifite icyo kivura yego izi ntirusi zingizi bigwara by'ubuhumekero no bira bya corona bya kujya bavuga ngo ni ingwara zitagira umuti zitagira urukingo ariko mukanya bakavuga bati ni ingwara nta muti ira irabona ikitonderwa hari abantu barwaye ibihumbi bitatu hapfuye umwe abandi bavuwe barakira ariko ngo nta muti igira none ko nta muti bavuwe gute ntabwo uri kumva akabazo uri kubyumva ye wenda ni ibindi bindi reka tutuye kubyivangamo ibyo ngibyo wenda kuko tutabizi reka twimagine ko tutabizi ariko turabizi nta ngwara itagira umuti nuko abantu baba batawuzi ariko ibifite umuti ye ibi ingwara z'ubuhumekero za sinizite za gripe za kibyose ibi biturusi nicyo bigira urwiri ruravura iya masombe yongera amaraso avura imyuna kapiki aya makoma ni umuti ibintu byose bituzengurutse byose ni umuti ariko nta musore witeguye kubimenya ushaka no kubimenya umukecuru wawe ubona hari n'ibintu umukecuru avuga ukumva ari injiji ukumva harimo kutajijuka uwakabijyamo agashyiraho umwete akabimenya yego hano mbashyiye ngo abasaza abakecuru abantu bazi kuvura bashyire hejuru mu materano se bahita baboneka benshi mu basore habuze nu ni ikibazo si ikibazo twihane ni twihane twihane aha abagambiriye kwihana bagakosora tumwe mutwe turi kugenda tudomaho imana ibahe umugisha abanyeshuri nabahe abanyeshuri nabahe ndi kubabona abarangije kwiga n'abashyira akaboko hejuru oya ubundi reka ibyo mbyihorere ibyo ngibyo muzi gusoma no kwandika abazi gusoma no kwandika ntibashyira akaboko hejuru mwese ko mukize nese urumva waramenye gusoma no kwandika urumva utaramenye utarangije kwiga kwiga kugira ute gusoma no kwandika hii hamwe rero sinzi ukuntu muragoranye none se wabimenye ute warabyi abarangije kwiga
None utekereza ko arangije ari uwarangije gute za kaminuza okay uwiga gatakiga urumva yararangije yarangije aho yagarukiye nyine niwe yarangije byumvikana se haruwigaga ariko akaba taki aho wagarukiye aho ngaho ati warangirije wasubikiye aho niwe wagenje gute ngo kwiga ntibirangira warangije kaminuza ashaka gushyiraho maîtrise ushaka masters nyuma hejuru yaho hari ikindi PhD doctor hejuru yaho hari ikindi professor muri kubyumva se aha turabinyinga kugira ngo umuntu wese abwirijwe n'umutima aho ijambo ry'Imana rimwigishije akumva aratsinzwe kwiherera ukihana ugakosora nka Yeremiya ukavuga ati bingiye kubikosora ukagira ingamba tugira gatabo kitwa kwirinda nakandi gatabo kitwa ivuga butumwa biratubwira ngo bibwiriza butumwa ngo bajye bagenda ngo mufatane n'abantu ngo imyanzuro ngo bagira ahantu basinya yuko ibyo bintu batsinzweho ngo babisinye yuko bagiye kwihana bakagira n'amasezerano kajya kwigisha umuntu akavuga ati ndasinye uyu munsi ntuzongera kunywa inzoga ndabisinye ukabufite kopi yo dokima uyifite akajya umwiruka ati nuko aho wasinye kutazongera kuguhemukira Imana ni ugasinya we ntiwasinya mu mutima sibyo byiza uteka abahire ngo basore hano bashimiwe iki bagayiwe iki ngo ibyitorero bumva bitabare gusura kubwiriza icyari cyo cyose cy'itorero ntibabijyamo mu yandi magambo iyo hari aho utagiye haba hari ahandi wagiye murabyemera iyo utiyeguriye Imana neza bya nyabyo haba hari ahandi wiyeguriye bya nyabyo byebye murabyemera ibyiza ni ukwiyegurira Imana kuko ariho heza urumva aha tugeze ku kandi ka undi mugayo reka ndebe undi mugayo turasoma mu gitabo cyitwa inama zigirwa itorero inama zigirwa itorero paji ya 58 abasore bari kugayirwa byinshi bikeya byinshi nituza ku mugayo 58 umuzingo wa mbere haranditse ngo nabonye marayika ahagaze afite iminzani mu ntoke ze apima ibitekerezo n'ibinezeza ubwoko bw'Imana cyane cyane iby'abasore mwiyerekwa Elena White agiye kubona bona ngo mwijuru bafite imyunzani uwo munzani tugiye kuvuga ni wa wundi ugira gucya ubalance yego wa wundi ushyira hano bikazamuka hacya bikamara ibyinshi bikazamuka cyangwa se bike ibizamuka n'ibyinshi nibike ari abantu turi hano mu materaniro bakazajya barankurikira igisubiza kumva arakiza akagumiza akawumva umungwa urakizi igisubiza kumva mu mutima arakukimenya ariko akagusubi hari aho bagira basubiza ukumvura byemeye mu mutima ukagira gucya ugize gucya ibyo ni byiza ibyitwa attention cyangwa se active participation iyo uri kwiga ugakurikira neza hari icyo bikumarira yego ibyo witayeho bikugirira umumaro bikujyamo ariko ibyo utitayeho nta mumaro bikugirira ubyibagirwa mu buryo bworoshye yego mwumve marayika ngo yari arimo ngo Elena White yagiye kubona bona ngo abamarayika bari mu ijuru bari gupima iby'abasore ngo bakunda gutekereza ngo ibinezeza ubwo baraza barareba bano bantu ngo ariko reka turebe bano bantu b'abasore ngo murebe imbere tegeko ryo kwiga neza rimwe amategeko yo kwiga neza no guhanga amaso mwarimu barareba baravuga bati ngo ni ibiki binezeza abantu b'Imana ngo cyane cyane abasore ngo ibyo bakunda gutekereza reka tubipime hari uwamenye ibyo utekereza bura nabimenya nabimenya mwarimu uzi yuko na satana atamenya ibyo dutekereza niko mu gitabo kitwa intekereza imico n'umuntu uko kivuga ariko satani we numu filozofi numuhanga mu gusesengura no kwitegereza we akamenyetso kose umuhaye arakanariza aragasesengura agahita amenya ibyo wari kubwibwira yego
ubugeze ugeze kumandazi ashyushye arantu bacuruza ibintu ibihumura noneho bakandika ucyabakabyamaza ngo zigishyushye cyase bigishyushye ubwo bavuze ngo iki bigishyushye umuntu akahabona akahagera yamara kwagera ukabona arahatinze ukabona ari kuyitegereza ukabona asohoye ururimi nuko ntacya kubwiye ari gutekereza icyo ari gutekereza wowe wanenerwa kukivumbura wakivumbura na Satani rero ntabwo azikureba mu mitima yacu ariko ngo iyo arebye ibikorwa byawe akareba amagambo yawe ahita amenya uko utekereza ahanyuma agahita ategura ibishuko bigendanye nawe muri kubyumva aha ubwo ibi bikuyeho za nyigisho mujye mwumva ngo hari utuntu bazashyira mu mutwe ubundi abasore nibo bakamenya ibintu byinshi kurusha abakecuru pe microchip urumva nyoko abizi ariko weho ati microchip ndabizi nyoko afite ibihamya bigwanye inyigisho zivuga ko microchip bazazishyira mu mutwe nyoko arabifite na so arabifite ariko uhuze microchip icyari cyo ibyo bihamya ntubifite nta kibazo kirimo si kibazo se aha bakavuga yuko ni ibintu by'ikoranabuhanga bazashyira mu muntu noneho ngo bakamugenzura agakora nk'irobo noneho ngo bityo ngo bakamutera ngo kwica amategeko y'Imana no kuramya iki inyamaswa no gukurikiza iby'inyamaswa bya papa izi nyigisho zirahari hari udutsinda twinshi duhari twasohotse ahanini muri korona hano za Kibuye Kibuye mu Rwanda duce twa Kibuye na za Ruhango ni hari imyizerere iva ku kidivantiste y'ubuyobe myinshi kurusha ikomoka mu yandi madini muri kubyumva baba bafite ibintu bafite aho babisumye ariko kuri buri kantu barayobye muri kubyumva aha ubwo umusore kubimenya biyo bigeneye na trends ibigenda bikwirakwira ibyadutse ibyo bintu updates biriho abasore sibo bamenye ibiriho kumenya abasaza sibo bari bakuye kumenya ibiriho kuko atari icyaha ariko bakamenya niba biyobye bakamenya n'inyandiko iragenza gute niha ntusigare nubu w'imbere mu bibi ngo ubyize ubwo hehe ari ukwiye kurivasinga just ku gucurika mu byiza ukaba uwa hehe mu bibi ukaba uw'inyuma hano ngo marayika ngo abona bari gupima ngo reka turebe ibyo abasore batekereza ku rundi ruhande rumwe hari ibitekerezo by'ibi n'ibinezeza byerekeye ijuru ku rundi hari ibitekerezo n'ibinezeza byerekeye isi kuri icyo gipimo hashyizweho gusoma ibitabo by'ibitekerezo byose intekerezo z'imyambaro no kwiyerekana kwirarira ubwibone n'ibindi yo mbega umwanya ukomeye cyane marayika abamarayika b'imana bari bahagaze bafite iminzani mu ntoke bapima ibitekerezo by'abiyita abana b'imana bayo aribo bavuga yuko bapfuye ku by'isi kwirarira no kwibona maze urwo ruhande ruhera ko rujya hasi vuba nyamara uburemere bwakomeje kwiyongera ku munzani uruhande rwariho ibitekerezo by'ibinezeza by'ijuru rwahereye ko rujya hejuru mu gihe urundi rwajyaga hasi maze yemwe mbega uburyo byari bifite uburemere bukeya mbasha kuganirira abantu ibyo nk'uko nabibonye ariko sinabasha gusobanukirwa cyane uko byagenze cyane ubwo nabonaga marayika afite iminzani apima ibitekerezo n'ibinezeza by'ubwoko bw'Imana marayika aravuga ati mbese bene aba ngaba bajya mu ijuru bashobora kwinjira mu ijuru ashwida ntabwo bishoboka babwire ko ibyo byiringiro bafite ari iby'ubusa nibatihana bwangu ngo bahabwe agakiza bazarimbuka baraje basesera mu bwonko kuko bo bafite ubushobozi bwo kureba mu bwonko bakaranga ibinezeza ubwoko bw'Imana rwati ariko aba basore bavuga yuko bagiye ngo aba basore baba bari gupima ibyabo ngo nabasenga muri kubyumva nabari mu bwoko bw'iki bw'Imana abari mu madini ya Yobye abo ntibabagiye kubatekerezaho muri kubyumva ahuko ngo bavuga ngo barandi bavuga ngo bapfuye ku by'isi kwirarira mu bavuga ngo twavuye mu by'isi abo nibo batemye ibyabo barangije baravanga reka turebe tugereranye ari ibimurimo by'ibishitani n'ibimurimo by'agakiza by'ijuru ibyinshi ni ibiki turabipima turuko umunzani uratubwira igipimo siko nsomye ngo barangije ngo abamarika babona ngo ibiri mu basore ngo iby'ijuru ibi iby'isi
ibinezeza kwinezeza iby'isi ibyo kwiyerekana ibintu byose by'ibitekerezo by'iby'isi ngo urwo ruhande ruya hasi ngo rwarundi ngo iby'Imana birimo ngo byo ngo uruhande ruriho iby'Imana ngo ruratumbagira cyane ngo mujye urundi rurushaho kumanuka cyane iyo rumanutse biba bisobanura iki uruhande ruzamutse biba bisobanura iki ye ubwo bararebye babona iby'abasore basenga pana babapagani iby'Imana bibari mu niduke cyane ku buryo ngo twazamutse cyane ngo iby'isi by'ibishitani n'ibidayimoni barimo ngo biru ngo ubwo ruhande ruratu ngo byari biremereye cyane siko nsomye mu namazi gitoro volume ya mbere page ya 58 barangije barabaza ngo mbetse bene abangaba bajya mu ijuru basubije ngo iki ngo ashwida never ibishoboka namba ngo babwire yuko ibyiringiro bafite ari byo gusa ngo keretse habaye kugenza gute kwihana hefaranse ngo ishusho yo kubaha Imana ntizabakiza na hato ubwo icyo bafite ni iki ni ishusho yo kubaha Imana ariko ntububaha Imana muri kubyumva wite kabahite ndahano mugisha turi kwigana ijambo rivuga ngo iki uko twakira umugayo wa hehe uyu mugayo wo mu busore uri kumvikana abasore bari izi dossier ziri mwijuru ni ziri no mu nyandiko ziri kunengerwa cyangwa se zizashyirisha abasore mu rubanza namahugu bari kubabeshyera cyangwa ibyo byanditswe koko birahari niko bimeze koko muri make byanditswe birahari niko bimeze mu gitabo cy'ibihamya by'itorero umuzingo wa mbere page 158 hongeye gusoma yuko Elena White yabonye yuko abasore batazajya mu ijuru ngo yabonye yuko batazajya hehe ngo nukuvuga ngo bakimeze uko bameze ngo ntubazajya hagana he mbabwiye ibihamya by'itorero kangahe hai volume ya kangahe ya mbere mwumve none twinenge guke abantu bakuru bahari kwinegura si bye byiza ibi bintu byose byumvise n'utwana duhari twaza ibi nibise ntibizajya mu ijuru babe dusope ikimwaro se cyaje kirushaho kuba kiki so ugenda uri kububa hari n'abatagaruka gusenga ariko iyo bakunenze wihereye uravuga ati ngiye kwikarumana yubanganya ariko nikosore si byo ra haranditse ngo I saw that the young profess but do not enjoy the saving power of God. Nabonye yuko abasore bavuga ko bishimira ariko bavuga yuko bizera ariko ntibishimire imbaraga ikiza y'Imana. They lack religion and lack salvation. Abasore ntayoboka mana bagira kubwibyo nta nagakiza bazabona hari umuntu uzakira ntayoboka mana mwumve and oh the idle and profitable words that they speak oh mbega magambo y'ubupfu ayubupfayongwa apfuye bavuga there is a faithful fearful record kept of them hari ibyandikwa ku mazina yabo mu bitabo byo mu ijuru ni ibintu ubibonye uhita ugira ubwoba ibintu muri kumva ibintu ndi gusoma hepfo ngo and mortals will be judged according to deeds done in the body kandi abo basore byo biremwa bipfa bazacibwa urubanza hakurikijwe ibyo bakoze bakiri bazima hepfo ngo young friends your deeds your idle words are written in the books basore nchuti nkunda basore nchuti ibikorwa byanyu n'amagambo yanyu y'ubupfu ajya yandikwa mu gitabo bagiye kuvuga ngo abavuze ibintu by'ibifuti bipfutamye n'abasore cyangwa n'abantu za n'abakecuru n'abasore ngaho tujyanirane buriya
hari mirongo myinshi tubwira guhora tuvuga ibintu byiza byagira umumara make agaki wari wabona umuntu uri hano wari wabona umubyeyi we abwira undi mubyeyi mugenzi we ngumva mani ngo ngwino uje kumbagarira mani nashira akaboko hejuru arahari umuntu w'umusore wari wabona umubyeyi we umubyeyi wawe sibyo se turi kunegura se ya ari kubwira undi ti ngumva Musa cyabakamamagara ngo yo agake mu bukwese si bujya muba wari wabona umusore ari kwifotoza ukabanagiza cyo umusaza ukabanagiza cyo wari wabona umukobwa nani tuza what umukecuru ari kwifotoza ukabana arishinguye atangiye kwi uko ya bibiliya ivuga mu baroma ngo mwe kwifata uko muta uri umuntu wese hari uko ari niko bibiliya ivuga iyo umuntu atangiye ku iminwa akabare ibyo ni bicuri kuzana mu kwifoto ninde wakwi usibye shitani n'abadayimoni ninde wakwigishije kwibyo ngibi uko ariko bifata bari kwifotoza umuntu wifotoje mbere y'umubyeyi utari fotoza nti wabonye agafoto ku mubyeyi wawe wabonye yari ukuntu yigize ukuntu uko atari ibyo ndi kuvuga nta mwanya mfite wo kubisoma byanditse muri kino gitabo page volume ya mbere page ya 500 iki kibihamye ibicyaha amafoto no kwifotoza kuriya ngo akifotoza ifoto ngo arangiza ngo akayireba akaba ngo iyi ntabwo ijemo neza ngo yisibe ngo shyira mwindi ngo turebe akongera ngo agakubita kandi ngo hano byanditse page ya 500 volume ya mbere igitabo cy'amwe by'itoro muzingo wa mbere muri kubyumva oya mutazagira ngo rero ibintu mba ndi kubivuga bitanditse page 500 mujye mubona umuntu abantu bifotoza ukabona bigize ukundi kuntu yesa atagira ari ukabona babigize ara hano ndi kwigana ara hano narindi bari baraduhimbye ngo bagoro ngo mugorozi noneho bakatubwi iyo ubikoze neza ukabitunganya neza ubitera bwoba nta waha ara hano bajyaga kwifotoza noneho turi kumwe tukaba tugiye kwifotoza ifoto turi kumwe wa ngo mugorozi nakubona arakwica gubyo kubona uri kwifata ngo mugorozi ngo uyifata kubona arakwica ubwo nuko twe twarabyigishije ngo ibyo bintu twarabicyashye twaravuze ubushitani bwabyo n'ubudayimoni bwabyo barangije bagenza gute byari bikwiye yuko mu b'imana haboneka mu dushitani utuntu tudasobanutse tutari utw'imana page ya 500 reka ndebe ngo page ya 500 haranditse ngo ayi nimpabura ndahabonye page ya 500 mu messages to young people muri kano gatabo k'ubutumwa ku basore ni page 319 ubutumwa ku basore page 319 ibamo igitoro ni page 500 haranditse ngo the youth have their hearts filled with the love of self abasore bafite imitima yabo yuzuye no kuyizuwemo no kwikunda this is manifested by the desire of to see their faces they grow typed by the artist ibi bigaragarira mu kubona amasura yabo anyo kumwe umva babinyomora bakabigenza ukundi kuntu ngo bakoreshe verb to diagogotype no kuyisomera gonzo ngo numufotozi cyangwa se umushushanyi and they are not satisfied with their being once represented ngo none ngo uko bamufotoye bwa mbere uko bigaragaye ngo ntanyugwe nabyo ngo bikagenda gute but sit again and again for the picture akongera gasubiramo bakongera kicara bakawongera bakamusubiramo bagafotora akongera akareba ntanyugwe akongera akajya niba utari kunyu ibi nibirebire ntongiye kubisoma ariko muri kumva yuko nyine biri kugenera no ku mafoto reka mbaho urugero twinegure sibyo ntagihe umubyeyi wawe ubundi byo nibyo byitubwibone n'ubwirasi mutazamenya ngo ni ibiyo batazajya kuvuga ngo umuntu n'umwibone ukagira bari kukubeshyera ntagihe umubyeyi wawe wa mukobwa cyangwa se wa muhungu umubyeyi wawe akakubwira ngo nyoko akakubwira ngo wa mwana wa urumwibone bibaho umubyeyi akabwira umwana we uwo mwana ni ibiki bari gukora ni ibintu byo kwiyitaho kwireba urubyumva no kwisiga bisanzwe bino bikorwa bisanzwe
ariko akagenda yajya hijya avuye kuzirika cyasagiye hijya akagaruka gasangara cyari kubikwa agata urakisiga ha akahita kubwira turi umuki none kwisi hari umuntu ugukunda kurusha nyoko hari wakugwanisha ishyaka kurusha nyoko arahari nta ugukunda kurusha nyoko pe umbyara ukubyara kwitayeho kurusha undi muntu wese wo kwisi icyakubwiye nukuri kurenze kubukuri ako genda wihane wikosore muri kubyumva kuko abikubwiye ntanzika ntarwango wenda hari undi bikubwiye eh baratwanga wahita uvuga ati baratwa nyine baratwanga baraduhiga ugahita ubona n'ikiza kubwiye kuko ari undi ugahita ubona ugahita usesengura mwibindi ariko kuko ari uwakubyaye harahandi watratariza uvuga yuko ari ubugoma atari kuvugisha ukuri ahubwo ubugomba kwikosora yego aha ibyo ukoze byose ugakabya ni ikibazo turagiye hahandi yavuze ngo bavuge amagambo mabi apfuye atagize icyamaze ngo ibikorwa byabo n'amagambo yose yabo bavuga ntiyazajya mu ijuru your conversations are not have not been eternal things ibiganiro bajya baganira ntabwo biba byerekeje ku nyungu z'ibyiteka mbese bajya baganira mu byo baganiye ntibaganire iby'Imana muri kubyumva hepfo ba aha but upon this that and he and the other baganira kuri uku akakaba kakavaho akajya kuraka bakatuvaho bakajya ku kandi common world conversations ibi bisanzwe by'iby'isi the Christian should not engage in byo ibihe ibya bindi abakristo batakuye kuba baganira ngo ni by'abasore baganira aba bari kuvugwa n'abapagani bari kuvuga ngo nabasenga nabagenje gute hepfo ngo it is all written in the book byose byandikwa mu gitabo I saw that and rest there is an entire change in the young Atholas conversion they may despair of heaven nabonye yuko atabaye hinduka ryuzuye mu basore ntihazabaho nta wasabona ubugingo buhoro ngo azajye mu ijuru ngo keretse guhinduka bigenje gute hari ibyo ntasomye nibi ngibi nasurinye ntabwo mbisomye epfo baravuze ngo hari umuti ngo umuti ngo nukwishingikiza kuri Yesu ngo umuti nukwizera Yesu uwo muti ukawunywa wakugira umumaro birikumvikana aka kantu kari kuvuga ngo abasore ntibazajya mu ijuru keretse habayeho kugenza gute umugayo wo mu buki wo mu busore kimwe ibyinshi abasore turi kugayirwa muri kubyumva none dukore iki kugira ngo tubinengerwe yani tubikire noneho ahari umugayo habishimwe ubwo se hari urugamba n'icyo abantu basore bakwiye gukora ye hari bimwe mu byo banengerwa mu gitabo kitwa evangelism kuvuga ubutumwa page no ivuga ubutumwa page 502 hari kindi ndahavuga gitoya maze nkajya ku muti kumve abasore bamwe bacisha ukubiri cyane na gahunda yo kurangwa n'igiki ikinyabupfura ntibubahiriza amategeko y'umuryango bavukamo ngo bajye bagira isaha yo kubyuka idahindagurika bararyamira amanywa gakamba igihe abandi baba bahugiranye mu mirimo abasore bo baba bajyana ubundi ibyo bagiye kuvuga hano hepfo ni ibivuze gutyo ngo baranyuranya na gahunda ngo iyo hageze igihe cyo kuryama bo ntibajyama baricara bagira igihe cyo kubyuka bagiye mu kazi abasore bo bakajya kuryama nese guti reka twumve biba bitewe guti barara bacanye amatara mwebwe muhindure bacarara bacanye telefone sibyo se bagakoresha urumuri rugurwa bagakoresha amamega n'amayinite agugwa ubwo na nuko murajya muhindura sibyo se yego iyo by'urumuri muri kubyumva bibareba mwebwe aha hepfo abantu bakoze kugira ngo uruba murikishe mu gihe hari umurimo rwo mu byaremwe rwagenewe gukoreshwa mu ijoro iyo bagenza batyo
ntabwo baba bapfusha ubusa ibihe by'ingenzi gusa ahubwo baba bakoresha amafaranga atari yarateganijwe nende wize ku kantu kitwa economy ho gatoya abize economy bashaka kabakoresha uko barahari baburase baruzuye hano ngaba bariye aha murakoze cyane abatara yize rero hari ibintu tugiye kubabwira abatara nibo warabyize nabwo ntura buri kubyibuka sigeze muri mu bintu mwize byitwa consumption determinants of consumption ibira consuming okay consuming mwibuke baravuze ngo muri determinants za consumption izi ni utuntu twinshi bashyizemo ngo na AEG sex gestation period bashyiramo ibintu byinshi cyane byitwa consumption aha kuri age reka nivugire kuri age ku myaka cyangwa se ku myaka abantu bafite arabasaza n'urubyiruko arabakuru n'urubyiruko abakonsoma cyane nabashye urubyiruko surubyiruko aha kabiri arabakuru n'abasore abinjiza cyane nabashye kumuta ari kubivuga no mubizi abinjiza imari nyinshi abakire nabahe binjiza amafaranga menshi nabahe abakuru abakonsoma cyane nabahe nabasore aka kana abasore baragashimiye karimo ubwenge cyangwa harimo tubazo twinshi cyane harimo tubazo twinshi abinjiza bike niho bakonsoma byinshi abinjiza byinshi bagakonsoma bike uzarebe nenyo kwagiye kugwana amafaranga arayigwa akareba yuko iyo noti ya 500 tayiguhanye ninde ndabeshye akarukuru yayigira gucya kandi arimwe nabazikaye kugira ngo arefa tayiguhanye iki ninde ndabeshye ndabeshye kumukuraho igifaranga bibironi wowe biroroshye ku megazi rashize ako kanya ugahita ugura izindi ntakibona ako kanya nago guhumbya ugahita ushyira mu izi ngo reka kandi kureba karangire ndi kubeshya hari inkuru numvise y'umukire wigeze kuba umukire wa mbere ku isi witwa Bill Gates ntabwo akiri umukire wa mbere ku isi ariko yigeze kuba umukire wa mbere ku isi ngo we n'umukobwa we w'inkumi bagiye kurya muri resitora kumujya kujya akagira uduce dusaguka ukadusigarana ukadusigayo nyine ari dukeya muri kubyumva ariko kuko ari umuherwe ntabwo ari urumva ntiho bajyaga muri resitora cyangwa se aho barya senki isaha igihumbi ni ahantu barya ugasiga nk'ibihumbi nka 300 by'u Rwanda nyine bitewe n'uko bakora mu madorari n'urugero urabyumva aha noneho ngo abari bari kubagarurira ngo Bill Gates ngo umukobwa we harayo ya baba bagiye kumugarura hari uduceri aratubasigira tutaramutinza murabyumva noneho uwo musaza nawe bagiye kumugarura aragaruza hagira utusigaye we aradukurikirana paka agenze gute adutwaye utwasigaye utwo batabonye uko bamuhaye exchange sibibaho se wakabura exchange utwasigaye twari duke cyane ariko ayo umukobwa yasizeyo ni menshi para raporo yayo isi yagenze gute uwo n'umukire wa mbere ku isi ndi kuvuga abantu babigiraho ikibazo barangije baratekereza ati baraza baramubaza ati kuki hariya mu kugaruza wowe wakurikiranye n'udufaranga dukeya kandi uri umuherwe umukobwa wawe agasigayo menshi ni ukubera iki icyo si ikibazo sikeri mu icy'ubwenge uzi ukuntu yashubije nawe yashubije mu bwenge aravuga ngo uyu mwana wanjye afite se w'umukire ngewe nta data w'umukire mfite uyu mwana n'uwanjye ndi umukire uyu afite se w'umukire niko atekereza ubwo siko atekereza nicyo cyatumye asigaye ibifaranga byi ariko ngewe ndabizi nanjye uko ntekereza nta data w'umukire ngenze gute ngewe mfite niyo mpamvu
ubwenge bw'umusore ubw'umukuru buri kumushima cyangwa buri kumunenga eh muri kubyumva hano baravuze ngo bararya bara icyo gihe mbese icyo bagiye kuvuga kimwe hano bapfusha igihe ubusa kabiri gahunda isanzwe bakayikoresha nabi bakabigenza gute bararyama bakaryamira igituma baryamira ni iki sara abasore muvugisha kuri nange mujye mu miryango ari abasore n'ababyeyi n'abantu bakuru ababyutse abandi n'abari ababyeyi babyutse abasore mugiye bo babaruhutse bari kuri baryamye abasore bo ntibaryama mu ijoro nibwo bari gukora kuko naretse ngo banyuranya na gahunda isanzwe nimba ari ukuryama bo bagiye gukora kugira ute arakora umubyizi nuko utishyuza udahemba ariko wakaba umubyizi ukomeye cyane sira message bira bikuguba wakoze kuri telefone uruko byumva nibyo duhugiramo na mayinti guhama ari umuntu uhemberwa ko kazi yahembwa ibidolari byinshi ariko bakora akazi kenshi cyane cyane kanavunanya ariko katishyura kadahemba kuri telefone ndi kubeshya noneho bagira igihe cyo kubyuka bo nibwo batangiye kujyama kuko bayana ni wavuye ku gaki ku kazi ariko katishyuza ndabeshye aha niyagiye ku kazi nta mubyiza atanga kuko yaraye ku gaki ku kandi kazi si ikibazo mu gatabo kamwe narasomye ngo kitwa ngo ukira parasoje ye igiye twahawe cyashize sibyo ariko nta kibazo ijambo rimwe rirahageje ku muki umunyabwenge nange gusumana amagambo yanditse mu gitabo cyitwa tujyanirane twumva kanyuma sibyo nange gusoma amagambo yanditse mu gitabo cyitwa nitwe dutayo page ya 83 haranditse ngo ubwenge umwete gucungura igihe ntibisiganwa ubugogi uburangare no kuryamira niyo ntego y'abadateganyiriza akazaza ejo iyo uryamiriye ngo uburi kwitoza kuvunisha abandi no kuzabanyunyuza ninde wakwishimirwa ko kujya imitsi abandi ukaba uri ku rutonde ati uriya yari imitsi abantu wakumva ufite ishema ngo iyo uryamiriye ngo uburi kwitoza kuvunisha abandi no kubagenza gute no kubanyunyuza hepfo ngo ubugogi ubumuga mu bwenge no mu mubiri bukunda kuzahaza abamara igihe kirekire baryamye bakabyutswa no kuzerera bagacyurwa no kurya niko hano handitse bisubire mu byumve ndi gusoma ngo ubumuga mu bwenge no mu mubiri buzahaza abamara igihe kirekire baryamye bakabyutswa no kuzerera bagacyurwa no kurya isaha yo kurya akabayi ntayica ariko andi masaha yose akayica hepfo ngo ibyo bisazisha ngo ubwo bumuga ngo bugira icyo butwara no mu by'umwuka igituma tuba turi inyuma mu by'umwuka ugereranije n'abandi ni izo mpamvu zose iby'imana ntitubiha agaciro ntitugendera kuri gahunda isanzwe umuti ni uwuhe byanditse mu gitabo cyitwa inama nane bakurambere n'abahanuzi mu cyongereza 1600 niho umuti ushingiye muzahasoma muhasome muzahasanga umuti haranditse ngo kugira ngo abasore bada ibyo bishuko byose bibugarije babikire bakire umugayo wo mu busore bagomba gukora ikintu ibintu bibiri ngo abadashaka gufatwa n'uburiganya bwose n'ibishuko bya satani ngo bagomba kurinda inzira zabo z'ubwenge ntibemere yuko mu nzira zabo z'ubwenge hinjiramo ikintu cyose cyabakangurira ku kintu gipfuye ngo aho izo nzira bakaziharura kugira ngo hinjiremo ikintu cyose cyabakiza cyabageza ku kintu cyiza kugakiza ngo ni gute inzira z'ubwenge ni amaso amatwi uruhu amaso amazuru amenyo zirarangiye sibyo izo nizo nzira z'ubwenge birinde kumva kureba gukora kurya ikintu cyose cyabakanguramo ikintu gipfuye cyangwa se ikintu cyose cyabuzaniye aho hari umuti urambye uwo muti ntari mwiza iyo wamenyereye ibishitani iby'isi bipfuye ibyo ni ibintu byose bitera iby'ubugingo ntibikuryohera mwari mubizi
igituma usoma ijambo ry'Imana kumva ritajyoshye nuko muri wowe ibishitani ndi kubyita ibishitani wadri ibyisi urubyumva ibitakujyana mu ijuru bikurimo ni byinshi aho iby'Imana byari kuziyandika ntaha hari niyo mpamvu bitakujyohera ubwo bisaba kugurana kuguranura ugakuramo kugira ngo bigende neza ako karumvikanye reka dusabirane kugira ngo tusoze tujyo dusabirane kugira ngo Imana idufashe uyu muti tuvugutiwe tuwunywe utugire umumaro mu izina rya Yesu amen.